Yesu ashimwe. Guhera uyu munsi turatangira icyumweru cyo kuramya Imana mu ndirimbo. Tuzihata cyane kuririmbira Imana, tuzajya dusenga amasengesho nayo yo kuramya. Hanyuma kandi twaturiho umunsi wacu umugisha, ubundi ni ukuramya Imana. Gahunda y'iki cyumweru, reka mvuge ngo gahunda ni ukuramya Imana, turamye Imana. Uyu munsi rero ijambo tugiye gusengeramo riri mu ngoma za kabiri, kuva ku murongo wa 27 kugera ku wa 29. Ingoma za kabiri igice cya 29, umurongo wa 27 kugera ku wa 29. Reka dusome. Haravuga ngo Hezekiya ategeka gutambira ibitambo byoswa ku cyotero. Nuko igitambo cyoswa gitangiye gutambwa, indirimbo y'Uwiteka nayo iratangira, n'amakondera hamwe n'ibindi bintu bya Dawidi umwami w'Abisiraheli. Maze iteraniro ryose riraramya, abaririmbyi bararirimba, bavuza amakondera, barayavuza. Byose bimera bityo kugeza aho igitambo cyoswa cyarangiriye. Nuko barangije gutamba, umwami n'abari kumwe nawe bose barapfukama bararamya. Haleluya! Amasengesho yo kuramya Imana ni amasengesho meza cyane, kuko hazamo guca bugufi. Hano ibintu byo kwiyereka, reka Imana niyo ihabwa icyubahiro. Amasengesho yo kuramya Imana niyo akora muri iki cyumweru, niyo turi busenge muri iki cyumweru. Ariko twihata guca bugufi mu mitima yacu, kuramya Imana turirimbira Imana, kuramya Imana twibuka ibyo yakoze, kuramya Imana tugarura icyubahiro cy'Imana, dushyira Yesu hejuru, dushyira Umwuka Wera hejuru. Kuramya Imana duhamya gukomera kwayo, duhamya imbaraga zayo. Twarazibonye mu buzima bwacu, mu buzima bwawe wabonye imbaraga z'Imana. Ni ngombwa ngo ufungure umunwa uririmbe, uhamye gukomera kw'Imana, uhamye gukomera kwa Yesu, uhamye imirimo y'Imana yacu ikomeye. Haleluya! Iri jambo ndarisubiramo kugira ngo uryumve. Riri mu ngoma za kabiri igice cya 29, umurongo wa 20 kuva kuri 27 turagenda n'ubundi ku murongo wa 29. Uyu yari umwami nawe aramya Imana. Icyo muri cyo cyose dutegetswe kuramya Imana, nicyo yaturemeye kuyiramya. Hano rero muri iki cyo turaba turi gukora muri iki cyumweru, icyo yaturemeye tuba turi kugishyira neza mu bikorwa by'umwihariko. Ni byiza rero, ntako bisa gukora icyo Imana yakuremeye, bituma Imana inezerwa. Umva, ibyo uri gucamo byose ubyihorere, intambara ufite uzihorere. Twe turaramya Imana, turaramya Imana turirimba, turaramya Imana tuyihimbaza, turaramya Imana duca bugufi. Imitima yacu ica bugufi, ahubwo Yesu ahabwa icyubahiro, Data ahabwa icyubahiro, Umwuka Wera ahabwa icyubahiro. Amen. Hezekiya ategeka gutambira igitambo cy'Uwiteka ku cyotero. Nuko igitambo cyoswa gitangiye gutambwa, indirimbo y'Uwiteka nayo iratangira. Fungura umunwa uririmbe, zinduka, fungura umunwa, ramya Imana, shyira ijwi ryawe hejuru, hanika uririmbe, uramya Imana. Haleluya! N'amakondera, vuza inanga, imirya yawe y'inanga 10 yivuze, n'ibindi bintu bya Dawidi umwami wa Isiraheli. Maze iteraniro ryose riraramya. Amen. Cyangwa abantu twazindukanye mukaramya Imana, icyamba abantu bo muri gusenga mu gitondo mukaramya Imana. Nta kindi, ugisanga amaguru ariho akaririmbo ko kuramya Imana kazamuka, ugisanga inzara zitirimo wasinziriye ugasanga ziracyarimo, ururimi ruracyarimo. Yewe ibyo bidutere kuramya Imana. Umwuka duhumeka ukirimo bidutere kuramya Imana. Tuba tugifite andi mahirwe, kuba tukiriho tuba dufite andi mahirwe. Haleluya! Imana ibishimirwe, Imana yumve ko duciye bugufi kugira ngo tuyiramye. Barakomeza bavuga ngo
mu mirongo 28 ngo maze iteraniro ryose riraramya, abaririmbyi bararirimba. Ririmba nshuti yanjye, ririmba mukundwa, ririmba. Ngo abavuza amakondera barayavuza. Niba hari igikoresho ushobora gucurangira Imana, ni igihe cyiza cyo curanga, ngo byose bimera bityo kugeza aho igitambo cyoswa cyarangiye. Nta bindi bitambo dufite uretse gutamba iminwa yacu ikaririmbira Imana, uretse gutamba tukazamura ijwi, amaboko yacu tukayazamura, tugahereza Imana icyubahiro, kuko igitambo cyoswa dufite twebwe ni Yesu Kristo. Niwe gitambo cyacu dufite, yapfuye rimwe rizima. Haleluya. 29 ngo nuko barangije gutamba, umwami n'abari kumwe nawe bose barapfukama baramya Imana. Pfukama, nyuzamo upfukame, nyuzamo uhereza Imana icyubahiro. Amavi yawe uhereke Imana ngo Mana nciye bugufi, ni wowe ukwiye icyubahiro, nciye bugufi, ni wowe kuramwa no gusingizwa. Ngo bararamya, dore umwami ntawe umurusha icyubahiro, yarapfukamye aca bugufi aramya Imana. Natwe rero duce bugufi turamya Imana. Reka turirimbe. Adonai Elohim Shama, hallelujah. Adonai Elohim Shama, hallelujah. Shama, Adonai Elohim Shama. Mana iturinda, Mana iduha ubuzima. Ndakuramya, ndagusingiza. Umutima wanjye uzindutse wumva ushaka kukuramya. Umutima wanjye numva nuzuyemo ibintu byinshi nakubwira nkuramya. Ndakuramya, ni wowe Mana yanjye. Ndakuramya, nta yundi nzapfukamira uretse wowe. Ndakuramya, ni wowe ukwiye ibisingizo, ni wowe ukwiye kubahwa. Mana nkuru ni wowe. Mana nkuru we ni wowe. Mana nkuru yo kwizerwa ni wowe. Mana nkuru y'ibisingizo, ikwiye ibisingizo ni wowe. Mana nkuru ikwiye kwamamazwa ni wowe. Mana nkuru ikwiye ushyirwa hejuru muri byose ni wowe. Ushyirwa hejuru hafi na kure, ushyirwa hejuru mu buzima bwacu, ushyirwa hejuru muri byose, ushyirwa hejuru Mana nkuru. Uyu munsi ndawugusingirije, ndakuramya Mana, wowe umpaye uyu munsi, wowe umpaye ubuntu bwo kubaho. Ndakuramya Mana, wowe unyemereye kugira ngo mbumbuze akanwa kanjye kuri uyu munsi, unyongereye kugira ngo nkuramye. Wowe unshyire handi mahirwe kugira ngo nkubwire, kugira ngo ngusenge, kugira ngo nkuramye. Haleluya. Kugira ngo amavi yanjye apfukame aguhe icyubahiro. Ngo amavi yanjye apfukamire Uwiteka arakwiriye. Urakwiriye Mwami Yesu. Ndakuramya, ndagusingiza Yesu. Ndakuramya, urabereye Yesu. Ndakuramya, ubereye amashimwe, ubereye icyubahiro ni icyawe, ubereye kuvuga ibigwi byiza ni ibyawe, ubereye ibisingizo ni ibyawe, ubereye amashimwe ni ayawe. Wowe Mwami w'abami, we Mukiza mwiza, we byirato byacu, we byiringiro byacu. Haleluya. Uri mwiza, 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 uri mwiza. Haleluya. Urakwiriye. Mwuka wera ndakuramya. Mwuka wera w'Imana we mufasha, mwuka wera w'Imana we turinda, mwuka wera w'Imana uri mu ruhande rwacu, mwuka wera w'Imana wowe urokuramya, ukora imirimo ikomeye. Wowe ugasohoza ikijuru ryemeje hano ku isi mu buzima bwacu. Mwuka wera w'Imana ndakuramya, wowe twemeza iby'ibyaha, mwuka wera w'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Icyubahiro ni icyawe mwuka wera. Haleluya, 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 haleluya.
haleluya, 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 haleluya. Mwuka wera ndakuramya, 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 ndakuramya. Singizwa mwuka wera w'Imana, singizwa mwuka wera w'Imana, ni wamamare. Mwuka wera w'Imana ni wubahwe. Umurimo wawe ni mugari, umurimo wawe urakomeye. Ndagukunda mwuka wera w'Imana, imbaraga zawe mwuka wera w'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwuka wera w'Imana urabashije, ndagushimira. Uyu munsi tuwushyize mu biganza byawe. Uyu munsi uyobore mwuka wera. Uyu munsi buri saa yose y'uyu munsi imitima yacu turize imbere yawe ikuramye. Imitima yacu, amaboko yacu akuramburirwe, amavi yacu agupfukamire. Uyu munsi aho turi bujye hose tugendane imitima ikuramya, imitima icira bugufi Imana. Tugendane imitima ikunda Imana, dukorane umutima uramya Imana, tuvugire mu mutima uramya Imana, dusubize mu biramya Imana, mu bihesha data icyubahiro, mu bimuhesha ikuzo n'ibisingizo. Ni wowe Mana, ndagushimiye, himbazwa. Izina ryawe ni ryiza none n'iteka ryose. Haleluya, haleluya, amen. Shalom, shalom. Umunsi mwiza wo kuramya Imana. Uwiteka abane namwe, kandi uyu munsi wo kuramya Imana utubera umunsi w'umugisha.